Nyamagabe, kamwe mu turere twari twihariye mu mateka y'u Rwanda. Uyu munsi turashima kimwe n'abandi banyarwanda bose batefuperi rakabaho. Abitwaga Batebo, uyu munsi babaye urugero rw'ibishoboka mu rugamba rw'iterambere rirambye ritavangura kandi ribereye buri wese. Twizihiza isabukuru y'imyaka 35 y'umuryango FPR Inkotanyi ubayeho. Ibyagizweho nyuma y'uko FPR irangajwe imbere n'intore zuca intambwe ihagaritse genocide ikabohora u Rwanda n'ibyinshi kandi birivugira. Iyi ikaba impamvu idakuka imparirwa mihigo za Nyamagabe ziterura ziti isabukuru nziza, twishimira ibyagezweho ariko kandi twiyubakira u Rwanda twifuza. Kubaka ubumwe bw'abanyarwanda bwari bwarasenyutse byaje ku isonga. FPR Inkotanyi nk'intego yayo idakuka ifasha abatuye Nyamagabe mu bwiyunge maze babana neza. Ibi byashimangiwe na gahunda ya Ndi Umunyarwanda yabaye amahitamo y'abanyarwanda. Abarokotse genocide barubakirwa batuzwa heza maze inkiko gacaca zifasha mu butabera bwunga byongera kubanisha abaturage ba Nyamagabe babana batuje nk'abaturanyi beza. Imiyoborere myiza yabaye izingiro ry'iterambere rirangajwe imbere na FPR Inkotanyi nka moteri ya guverinoma. Ubuyobozi bwegerezwa abaturage, umuturage ahabwa ijambo mu bimukorerwa nawe abigiramo uruhare rutaziguye. Nta nama nsiba, icyo ni kimwe ibivugiyemo mbishyira ku murongo nkareba ibindeba nkabaza ibibazo kandi nkahabwa n'ibisubizo. Akarengane karacibwa maze abaturage bahabwa ubutabera ibyo mbere babonaga nk'inzozi. Reka mpere mu buhinzi. Bwa butaka bwashariraga buteraga na gato uyu munsi bwarumbutse nyuma yo gukora ubuhinzi bwa kinyamwuga hifashishwa ifumbire mvaruganda, imburira ndetse yabanje kurwanya ubusharire hifashishwagara ngo ubusharire bugende nka nyomberi maze kuri nkunganire hatangwa imbuto y'indobanure. Abaturage bareze uyu munsi barashima umuryango FPR Inkotanyi. Inkengero za nyungwe zabaye isoko y'amadevize aho ubuhinzi bw'icyayi bwakomeje kongerwa maze hanubaka uruganda rushya rwa Mushubi rwaje rusanga urwa Kitabi rwahozeho. Ibi byafashe abaturage gukirigita ifaranga cyane cyane ahatareraga namba. Inyungu ufite nuko icyayi hano kiburanye n'ubutaka bwacu kandi kikama amafaranga mbese mu gihe nyakeneye ko kindihira mituweli kikandihira n'abantu nanjye ubwanjye nkabona amafaranga yo kubaho. Kugira umusaruro mwiza ni uguhinga ubutaka ari ugahinga metero imwe na 20 ujya byakuze ukabagarira igihe ugatera n'ifumbire ukayiterera igihe. Ubuhinzi bwa kawa nabwo bwatejwe imbere maze Nyamagabe bikomeza kuza ku isonga mu kugira kawa nyinshi kandi iryoshye abanyamahanga bayivuga imyato. Ibi byose ni ibyiza imparirwa mihigo zishimiye FPR Inkotanyi yabafashije kurumbura ubutaka bwabo. Mu bikorwa remezo Nyamagabe yakomeje gutera imbere ibitangaza buri wese. Imihanda yaravuguruwe by'umwihariko mu mujyi wa Nyamagabe aho waswe kaburimbo ngo umujyi uvugururwe bigaragara. Amazi akwirakwizwa hirya no hino muri Nyamagabe. Amashanyarazi, Nyamagabe yabaye isoko y'amashanyarazi iha n'abandi bose batuye hirya no hino mu gihugu. Dore ko amaze kubaka inganda zitanga amashanyarazi kuri Rukarara zirenga 3 ndetse zizakomeza kugenda ziyongera umwaka ku wundi. Uyu munsi Nyamagabe ntihigwa mu bikorwa remezo kubera FPR Inkotanyi umuryango w'abanyarwanda. Ubucuruzi bwatejwe imbere kubera FPR. Nyamagabe hubakwa isoko rya kijyambere rishya rigezweho ngo ubuhahirane bunozwe. Amabanki ariyongera biva ku batuye mu mijyi gusa byegerezwa n'abaturage bo hasi binyuze muri SACCO. Amasantere y'ubucuruzi yagiye avugururwa hubakwa amasoko kugira ngo abaturage babone ubuhahirane bigendanye n'igihe imparirwa mihigo ziti twaranyuzwe. Ubukerarugendo mu karere ka Nyamagabe bwakomeje gutezwa imbere cyane cyane bushingiye kuri parike y'igihugu ya Nyungwe. Dore ko nayo yagizwe parike muri iyi myaka 35 FPR Inkotanyi imaze ivutse. Ibi byatumye hakomeza kongerwa amahoteli mu karere ka Nyamagabe ndetse na Nyungwe ituma abakerarugendo bakomeza kuba urujya n'uruza basura akarere ka Nyamagabe. Ubuzima bwitabwaho, hubakwa amavuriro mashya ngo abaturage bavunwe amaguru bahererwe serivisi z'ubuzima hafi yabo. Akarusho hubatswe poste de sante zegerezwa abaturage ngo bavurirwe hafi kandi byagabanyije impfu za hato na hato zabaga mu karere ka Nyamagabe. Byose ari ukubera umuryango FPR Inkotanyi. Inyamagabe kandi
ibitaro bya Kaduha byongeye gukora bishyirwa ku rwego rwiza. Ibya Kigeme bikomeza kuvugururwa byongerwamo serivisi zinyuranye ndetse n'abaganga b'inzobere. Uburezi Nyamagabe bahize guteza imbere uburezi kuri bose, maze abari barataye icyizere cyo kuzagera mu ishuri bashime FTR Inkotanyi yabaguriye amarembo bakajijuka. Hubatswe amashuri maze uburezi bw'ibanze bw'imyaka 12 bifasha mu kugera ku burezi kuri bose. Ubu akarere ka Nyamagabe ubujiji bwaracitse, abana bariga ndetse n'abari bacicije amashuri bayasubijwemo. Imiturire yavuguruwe Nyamagabe maze abaturage bavanwa muri nyakatsi zari zarabazonze nakotsi kazo, bati FPR dutuje mu maetage hehe na nyakatsi nakotsi kayo. Ibi byanajyanye no gutura ku midugudu ku bari batuye mu manegeka, bibafasha kongera ubutaka bwo guhingwaho kandi bava hari kuzateza ibiza. Na amahoro rwose leta y'u Rwanda narayishimye, sinabona ikintu nabitura, sinabona ikintu nitura perezida watugejeje aha ngaha. Uretse kumufatira iry'iburyo nkajya muhora mushimira azahora ikongomite. Yama nkasinzira ibintu byose rwose ndumva ndi mu munezero, ndi mu mashimwe yo gushimira perezida wa Repubulika wacu. Ndamushimira yarakoze, aragahora ku ngoma, aragahora na mashyi n'impundu. Ndamushimiye rwose azahorana ubutwari afite mu Banyarwanda. Tuzagutora niyo wawe umusaza, kubera ko wibuka abakene, wibuka abatagiraho kuba, ukabaremera, ukabubakira amazu. Abanyarwanda bashatse ubudasa mu kwishakamo ibisubizo. Homegrown Solutions, gahunda ya VUP ifasha cyane mu gufasha abatishoboye bikura mu bukene maze biteza imbere. Ubudehe nabwo bubi nkingi ya mwamba mu kuzamura abatishoboye binyuze mu mirimo y'amaboko n'inkunga zinyuranye zibafasha mu iterambere rya buri rambye. Gacaca ifasha mu bwiyunge, ihuza Abanyarwanda mu butabera bwunga. Ubwisungane mu kwivuza nacyo ni kimwe mu bisubizo Abanyarwanda bishatsemo babikesha FPR Inkotanyi, bibafasha mu kunganirana ngo hatagira uburu buryo bwo kwivuza. Uyu munsi ntawe ukirembera mu nzu nk'uko byahoze mbere. Gahunda ya Girinka Munyarwanda ifasha mu koroza imiryango itishoboye. Uyu munsi abatari kuzatunga babaye abatunzi kubera gahunda ya Girinka Munyarwanda, byose babikesha FPR Inkotanyi. Imiyoborere myiza yarimakajwe, abunzi bafasha mu kutabera bwunga, abaturage bakomeza kwegerwa kugira ngo bagire uruhare mu bibakorerwa, byose bikesha umuryango wa FPR Inkotanyi. 1988 2023 imyaka 35 irashize Abanyarwanda babonye umucunguzi FPR Inkotanyi, umuryango w'Abanyarwanda. Uyu munsi ntawe ugishidikanya ku byo yagejeje ku Banyarwanda, by'umwihariko abatuye Nyamagabe bitwaga Batebo, bakaba barasobanutse. Uyu munsi barishimira ibyagezweho kandi bagahiga gukomeza gufatanya na FPR Inkotanyi mu kubaka u Rwanda bifuza. Imparirwamihigo za Nyamagabe ziti FPR irakaramba ingoma ibihumbi, maze n'ubuvivi buzasome ku matunda y'imiyoborere myiza irangajwe imbere na FPR Inkotanyi nka muteri ya guverinoma. FPR Inkotanyi, ubumwe, demokarasi, amajyambere.